Nyigisha kumuntu nyagasani mu bumuntu mu mutima mu bupfura simbe gito ngo buto bunshuke bimviremo gutana ngira umuntu ari kumwe n'umuntu nyigisha gutanga ibitekerezo byanjye unyigishe no kubaha iby'abandi nyigisha kuba inshuti nziza ariko unyigishe no kutivanga mu by'abandi ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha gushima nta buryarya unyigishe kugaya nta komeretsa unyigisha kwishimira intsinzi y'abandi unyigisha kubigiraho undinda ishyari ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha kuvuga nziga unyigishe no kuganira unyigisha kwirinda ibiganiro by'ubupfapfa ariko unyigishe no kujya impaka zubaka ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha kubaha buri wese ariko unyigishe no kutigira agatebo unyigisha kugira impuhwe ariko kandi undinde zimwe zitiza urugi ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha gukira no gukinga ariko unyigishe gukingura umutima unyigisha kugira amakenga ariko unyigishe no kugira icyizere ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha gukora ntategereje gushimwa kandi nishimwa sinzishyire hejuru unyigisha kugira neza nubwo ineza yanjye ntayisanga imbere ngira umuntu ari kumwe n'umuntu unyigisha kubana n'abantu neza nzasige inkuru nziza imusozi unyigisha kubana n'abantu neza maze nzasige inkuru nziza imusozi ngira umuntu ari kumwe n'ubumuntu ngira umuntu ari kumwe